turashima imana ku bwitorero ry'imana uyu muhana na ukunze narinzi ku iwacu atwe tugira ubumwe kuruta abandi tukanabwirata ariko hano habaye hambere ndababwiye presidential muturusha nakimubwiye nabonye muha muririmba ikorari imwe twebwe iyo bavuze ngo imwe iririmbe nuko ikibazo kiba kibaye ngo paka uko bwatwa uko twateranya makanisa 6 ngo bose baririmbe uwo mwanya uboneka ariko imana ibaheza umugisha kandi uko satana arahanze kugira ngo abatanye muzamugwanye mutsinde mu izina rya Yesu mukomeze mwaguke duheze imana icyubahiro haleluya ikindi yes ashimwe cyane ufite perezida w'umuhana w'umuyumbi bizatuma ndagira naje niyamamaza kugira ngo nkubure ariko nibyiza ibintu byose tugomba kubishiramo imana ejo nabonye natanyaho hano ministre w'intebe wa Israheli mu nteko nshinga amategeko ya hano akaza babwira ngo bibiri iravuga yavuga ijambo ngo bible zivuga bagakubita amashi bose nuko bavuga ngo iyo umuntu avuze bibiliya uhita wumva ko ari mwene wanyu nimba wizeye duheze imana icyubahiro haleluya mugabo umwe ngo yageze mu gihugu atazi imvugo aravuga ati aha hantu ninde muntu wonyakira ko ngiye kuvuga ubutumwa mu barabu mu bantu ngo aravuga ati reka ntange hari ruya mu kibuga cy'indege uyakira ndahita ndahariwe ngo ayitange umugabo umwe yumva nawe aravuze ngo amen ati ni wewe unjana ndi hano nta muntu ufite undazi rero imana ibampere umugisha iyo ni password y'abakristo utanze hari umuntu akayikiriza baza barari wawe reka dusome mbabwire ibintu nkabingahe gusa duhite turirimba indi ndirimbo turangize ni Samweli wa mbere n'ibice 16 n'umurongo wa 6 mwene data nasomere wahabonye turangiza nda 16 n'umurongo wa 6 Samweli wa mbere 16 umurongo wa 6 ego aravuga ngo nuko basohoye aho ego yitegereza Eliyabu ego aribwira ati yego nukuri nuwi uyu kuri uwo uwiteka yimikishije uyu nguyu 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 imbere ye yimikishije amavuta he ariko uwiteka abwira Samweli ati ariko uwiteka abwira Samweli ati turebe mu maso he turebe mu maso cyangwa ikirere cyangwa ikirere kwari kirekire kwari kirekire namugaye jewe namugaye kuko uwiteka atareba nkuko abantu bareba atazareba nkuko tureba abantu bareba ubwiza bugaragara bazabareba ikigaragara ariko uwiteka ariko jewe wereba mu mutima kareba mu mutima turaganira ikintu kivuye ku mutima gukora ibikuvuye ku mutima hari umwana numvishije sinamubonye ngo baramubwiye ngo icara rero baramubwiye ngo haguruka aho wicaye aravuga ngo nubwo mpagaze ariko ndicaye kandi aho yari aho uko yari abuze niko kwari ukuri kubona igihagararo umutima atari huri nimba uri hano muri aya materaniro tubona wicaye ariko umutima utari hano ntabwo uri muntu uraho umutima uri duheze imana icyubahiro haleluya wowe ntumeze nk'abantu ngo tubwire ibinyoma kandi ntumeze nk'umuntu wicuza ibyo yavuze ukomeze isezerano kugeza ibihigihumbi mana ntumeze nk'abantu kandi ntukora nkabo abiringira abantu barabahemukira ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni wowe tujya uhemuka kandi tukoza isoni habwa ikuzo mana yacu kandi urarikwiriye
kuririmba bitavuye ku mutima ntacho bibwiye imana izireba mu mutima uwaririmbye ico haya akora igashima cyangwa ikagaya gutura amaturo atavuye ku mutima imana izireba wa mutima watanze kuruta za faranga watanze ikareba n'impamvu yatumye ubikora bijya byose dukora ukaririmba kandi uzukorera mu gihombo gusa nimba ukora ikintu kitavuye ku mutima imana ikunda umutima ni nawe izirwanya umwanditsi w'igitabo cy'imigani yaravuze ngo urindi umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko ngo iby'ubugingo niho biza niyo soko y'iby'ubugingo imana niwe izi nawe uzutaramira uzutaramira umutima Dawudi mu nzandiko ziwe zose yanditse muri Zaburi yagarutse ku mutima inshuro ibihumbi akaruha akawubwira ngo mutima wa kubera iki wampagazemo kubera iki uhagaze akawubwira ngo tuze ndi Imana yawe moyo wangu sifa mupe Yesu moyo wangu Umwanditsi yaranditse aravuga ngo imukuyeho ngo imuha ibahagurukiriza Dawidi bimare kumuhagurutsa imuvuga ibintu bitatu iramuhamya yonyine ngo imare iravuga ngo uyu mpamishe ngo ni uzokora iby'umutima wanje ushaka byose ndababwira impamvu Dawidi yagiraga umutima ukunda Imana ni gicatumye Imana imukunda nimba utagira umutima tiwo uzibesha wenyine nushake ntutubeshe umuntu agasirimba hano bitavuye ku mutima ugatahana umuruho kumana zero kandi ijambo narihishuriwe ngiye Kentucky babwira ubwo buhamya ko ngiye kuburangiza nari ntwaye imodoka nuko abantu baza banyizera nyine ibyo gutwara ko haraho baza bashira ko ngo ngire ibitotsi noneho ngenda pantekereza ndavuga tsuku iri joro ryose ndarayivinze mpahe ngenda bimeze pita numva ijwi rivuga uriya umutima uzuvuga uzu naririmba urambwira ngo uzi ko indirimbo zose umuntu yoririmba ibintu byose bya waririmba n'umugisha ukomeye kumenya Yesu ba kuririmbye neza ngo bitavuye ku mutima ngo ni nk'utabivuze kuri nshi ngo wavuga ibintu byiza cyangwa bibi iyo bitavuye ku mutima hari abantu bamwe bagira imvugo zaba ari nko gutukana abantu bazi umuvugo muhanuzi yatabye imana ngo ni mwene wabo ise wa mbonigaba yagaza guhanurira haya gutuka uko dore uko ka tibivuye ku mutima gusaka ni nkayo mvugo yiwe Tezimana cyubahiro ariko ngo umuntu ucecetse ariko hayatukana mu mutima ngo nzampana ico kintu uwo mutima uri kutukana utavuze umutima ugambirira kandi wagambirira ugashira mu biko umutima giwuzubwira kandi n'ubu nyine kuragushinja ibyo wawuvuga ntabwo ubugira kuragushinja kuravuga ngo iki ngiki ico tuzi ugikora gucya bizabigenda gutya indirimbo ririmba zitavuye ku mutima n'ubusa imbere y'Imana amaturo utanga atavuye ku mutima ntaca bw'Imana ibitaramo byinshi wataramye bitavuye ku mutima ni umuruho w'ubusa Dawudi umwami yagiye kumwimika abwira Samweli ngo ugende wimike umwami mu nzu ya Sawuli ya Yesayi arashikara amubwira ngo zana abahungu bawe Imana yavuze ngo bashakamo umwami yarigaye Sawuli ayo makuru murayazi ngo bama bazana umuhungu we mukuru mwiza uyu twasomye ahanga ngo aturukiriya abantu b'Imana babaza bihenda kubera ko barebye nk'abantu yamavuga ngo nguyu umwami arabereye ageze igihe nyine cyo kuyobora uyu nguyu umwami Imana yatoye afashe ishupa agiye kurisuka aravuga ngo rahirarahira namugaye niwe muntu wonyine bibiliya uhasome niwe muntu yavuze ngo namugaye abandi yagiye bavuga ngo suwo iwe yaravuze ngo yagize gute Imana tubabarire duheze Imana icyubahiro amen ngo kubera ko turebe ntumwitegerereze kubirenge ngo urebe igihagararo cyo ngo uvuge ngo arakwiriye turebe n'amagambo aha yavuga ngo wumve ko ameze neza turebe n'ubutwa urebe gusa
umutima ukunda imana uwo namugaye mukureho azana uwundi uwo nawe ndamugaye azana uwundi kuraho aravuga ngo nta wundi mwana usigaye naho Dawudi yari afite inanga ari mu kiraro iyo ngiyo tamateranira abayo bijya batubwiye abiyo ngiyo gusa ise yagiye kumwohereza mu kiraro amuheza inanga muha n'intwaro aramubwira ati genda iriya ngo nuzoza ukumbura Dawudi ugakumbura imuhira uzucuranga ino nanga utangira uramye niyo yatangiriye gucurangira no kuramya no guhimbaza ndese imana ishubaye haleluya usibanganya amateka mabi umpindura musha usibanganya amateka mabi umpindura musha naho nakwandika ibyo ukorera Yesu usibanganya amateka mabi mpindura musha ariko umutima Dawudi yaragira mu kiraro wari ukunda imana kandi agakunda imana badahari nta wundi ari kumwe akubahira imana iyo akayikundira iyo ubundi gukiranuka kwiza ni gukiranuka abandi bantu badahari nicyo gituma Yesu yavuze ngo nuja gutura n'ituro uku kuboko uguhishe kandi ngo nimukorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira gusa ngo babarebe ibihembo byabo niba abantu bababonye izikenera umutima gusa washaka ibindi tubikore ubundi imana ntikunda guhimbazwa ukusa tubikora ikunda bibiliya izivuga ngo nibabone imirimo yanyu gusa myiza itume bahimbaza utababwiye ngo bahimbaze Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo Timoteyo nubona umwanya wo kubwiriza uzabwirize nubona umwanya wo guhagarara tuti uzohahagarara ubabwire ijambo ry'Imana nutawubona uzohagarare imbere yabo ngo bibatere guhimbaza gusa bakubonye safarini wengi wamechoka wameutua msalaba amusheni tena msalaba wa uchukue tuwa onyesheni tena msalaba wa uchukue aravuga ngo gende muje kumuzana bamuturutse nk'iri imana ambwira ngo nguriye amumena amavuta ngo asubira mu kiraro ariko arayagendana icyo gihe ngo umwuka w'imana atangira kuzoza amumanukaho kandi umwuka w'imana wari mubi wari waravuye ku mana mubi uja kuri Sawuli ukicara umukubita hasi agahwera igicure cya buri mwanya kandi nawe wari waravuye ku mana ariko ngo Dawudi yacuranga yahudumi yawukya gatoya ukamuvaho Dawudi yagiraga ibintu munsi umwe Dawudi kubera gukunda imana yaratatse aravuga ngo akumbuye amazi iwabo Yerusalemu abasirikare baramwumva abivuga avuga ati nkumbuye amazi i Yerusalemu ngo bama banyerera hariya duhi bama baca muri aduhi baragenda barayavoma barayamuzanira baravuga ngo ukubujya wavuze gutya twahise tuja kuyazana ngo ayitegereze aravuga ngo sinonywa amazi avuye mu maraso y'abandi bantu ngo icyambere ashiza ngo nukuyaheza Uwiteka aragenda ngo yabyarira imbere y'Uwiteka aravuga ati nawe yanywe kuko avuye mu maraso nicyo Dawudi kandi Imana gaya mari kareba uwo mutima ubikuze haleluya bwana sifiwe haleluya uwe mutima Imana izikenera bene uwo ngukunda Imana badahari ugatekerereza Imana agatekereza yigeze gutekereza aravuga ngo Imana ni gute abantu baba mu mazu meza ahangahanzi ariko Imana igahera mu ihema igihe cy'abami bose Imana yabiba mu ihema Dawudi umunsi umwe aravuga ati ariko Imana dukunda gutya ariko ikaba hanze mu ihema ngo aravuga ati reka tuyubakire Imana iramubuza ati wewe ubwo ubitekereje gusa cyo gitekerezo ndacemeye ariko umuhungu wawe azayubaka Bibiliya zivuga ko Salomo yubatse iyo nzu ngo Imana irana nayishime iyo nzu yiwe tuzamurese icyo bari haleluya umutima wa mbere Dawudi yagiraga ugaragaza gukunda Imana ni umutima wo guca bugufi umutima wa kabiri n'umutima wo gusaba imbabazi nico kintu kigoye isi mwende muzamubona kigoye kandi kiza kigora abagabo
n'abagore bamwe bagiraho muti ariko Dawudi uhabe nubwo bamubwira gusa ngo hari kintu wakoze yagaza avuga ngo ni umutima murebere mu mutima niho hashobora umunsi umwe Dawudi niwe wabwiye Imana ko Dawudi niwe yaravuze ngo none ndagusabye uzontate uzontate ndyamye nijoro uze apana kunteguza uzontate ndyamye nsinziriye uzorebe mu mutima urebe ko hari indi mana zanizera atari wewe imana nti yamubwira igihe izazira iratuye ngo buci irasa isanga Dawudi aryamye iyo yavuye nimba yari yaraye muri kampani hagize urara iraza ngo irahindura irareba irahindura irahindura irashakashaka ngo isanga umutima we haraye gusa guhimbaza no kuramya imana iravuga ngo Dawudi nawe ngo avuka atangira kuvuga ngo wa mana ya Israheli uwiteka niwe mungeri wanje ntanicyo nzakena ngo atangire kuririmba gutya arerekwa yamavuga ngo uvuya wa mana warantase ndyamye uvuye muno wasanze ndyamye kandi wandevye wasanze nta yindi mana ngira wasanze nta kindi kintu nzanizera ni wowe wenyine wantase ndyamye iryo jambo riranditse muri Bibiliya Dwezi mani chwe. Yosi kintu ya faga na wafari sayo ni kintu. Kimwe. Yagaza fana wintu wibiri. Ichambere ngo nuka matera nilo yawe. Yagaza wa kuri rompu. Ngo wa isina bagenzi. Bamenye kwa wafari sayo bari mwihuduma. Kandi ngo mazimisi. Iminsi. Ariko ngo mwihuduma gusaya hari ya kuri rompu. Yesu ya bari. Muri muyaye masengesho. Kubera iki mwaje kuri rompu. Kubera ko azareba mu mitima akabona ihuduma niyo kuri rompwe ngo bamenye ko abafarisayo nabo bafite ihuduma icya kabiri ngo agapfa nabo ko baza bavuga ibintu bitaba ku mutima amategeko bakayandika ku mwenda ku mutima ntabeyo icyo kintu ngo akakibangira icyo gihe yababwiye ngo mwandyaryamwe mwamvamwe muzamusa n'imva zisize inyuma ariko imbere ari amagufwa icyo uko Yesu yazarwana n'umutima ariko abafarisayo uzwumuntu yosenga akisharari ayasenga ahantu umunsi umwe yarasenze arasengaje gutura biranga birigira imana birizivuga ngo niyo yarera muzibizindi byara irayiziba yonyine kandi ayo makuru yarayazi ariko aguma imbere y'imana ngo bucaje gusenga mu rusengero nkuru yamashika atangira kuzunguruka gusa ngo ayasheganya iminwa umutambyi era umutambyi uhora imbere y'imana ngo aramutonganya aramubwira ngo kubera iki waje mu rusengero wasinze aramubwira ngo bitsindigwiyo sindi umugore gito ko ndasuka amaganya y'umutima wanje imbere y'Imana kubera ko mpaye mbwira Imana nta mpamvu yo kwamiriza ibaha kandi kunda umutima niyo mpaye mbwira ko ndahibwira amagambo yo ku mutima kandi nkabwira Imana iri mu mutima cyo bituma ntari konsakusa iramubwira ngo nimbaruko genda Imana igusubise nico gihe yabonye Samweli Mananti kangwa biracitse na nyuma ya serira kora Mananti kangwa biracitse na nyuma ya serira kora urukundo rwakukanwa ntacho rumaze jewe zambabwira makuru umuntu nagiye naragiye kumukiza iwe n'umugabo we akavuga ngo sheri niwe watangiye uko muza mwitana kandi gasheri murumva ko ari izina riye ngo niwe watangiye kumutuka ni ukuvuga ngo urukundo rwahakukanwa washaka kukareka kuruvuga ugakora ibivuye hano ku mutima aza abibona akamenya ko neza neza uyu mutima umukunda ariko wovuga ukavuga amagambo menshi atavuye ku mutima riye gusa tubibonera mu bikorwa ukoze tugahita tuvuga ko ibintu waba uvuga bitaba ku mutima mbatangarije aya magambo muyakure ibi bikorwa zose dukora bive hano bije mu mutima niho tuzera imbuto ikintu cyose waba ukora kitavuye ku mutima kirarusha uzuruha kandi haba abantu barushe haba kuruha no kuremererwa ngacurangira turangira umanukeho igame gatoya ndarangije tugiye gusenga
nari navuze kuko mbabwira aya magambo kandi umwanya n'uyu nimbuze ukora ibintu bitavuye ku mutima uzabireke winginga imana uzuvuga ngo ndashaka ko uyu mutima ari ukumenya cyane ndashaka ko nzoza ndirimba bivuye ku mutima duhita tubimenya ko uyu muntu abe ndimuzamubona ko umuntu avuga ngo uyu muntu ngo ni mubi ngo ari kwa maraso ye ndimuzamubuzumva namwe babivuga ngo agira amaraso meza uyu muntu ni mwiza ngo ari ku mutima we ngo ni mubi ariko agira umutima mwiza ngo ni mwiza ariko agira umutima niho bizabipfira inzobe yoba inzobe nziza iyo umutima no kwirabura uko nirabura umutima waba inzobe naje ngahita mba inzobe umutima ni ukomeye ariwo mutaramira ariwo mwingingira imana muzamukora bivuye gusa ku mutima amen ngacurangira gatoya muri ritime y'igisirimba witonze subira witondeho gato rugendo dufite mu isi rusa n'ubiba n'usarura bibira mu mubiri we ntiwuzasarura kubora uzadukorera umukiza azatugororera mu ijuru tugume mu ijambo ry'imana tugeze mu gihe cyo gupfa tugume ijambo ry'imana tugeze mu gihe cyo gupfa tugume mu ijambo tugume mu ijambo ry'imana tugeze mu gihe cyo gupfa tugume mu ijambo ry'imana tugeze mu gihe cyo gupfa tugume mu ijambo tugume mu ijambo ry'imana barwaye umuntu wese urwaye araje guhaguruka tumusengere amen arwatubwiye ko yabonetse ariko turamwibuka twari kumwe nawe ndirimbo tugiye kuririmba turahita tumusengera mpite nica none sintinya kandi sindushe sindumukene cyangwa uwazimiye kira mwijuru zabona munezero w'iteka ryose iyo turi mu isi tuba
kubona yobyishiya tugirirwara ibyago no gupfa ari kwiwacu niyo mwijuru ari igihugu kizaco kuruhuka ari kwiwacu niyo mwijuru ari igihugu kizaco kuruhuka tamubabaro tamarira bayo zishimo byawo yesu mukiza zishimo byawo yesu mukiza zishimo byawo yesu mukiza zishimo byawo yesu mukiza haleluya haleluya abarwaye ni babe asigira usengane cyangwa nimba utona bahasa ariko wumve kuko imana irikore kuri iyo ngwara fite umukunzi uwo nakunze simboni impamvu yatuma muvaho yakunze ntamuzi kandi iciza nkoze aho mbimenye mbatangaye fite umukunzi uwo nakunze imboni impamvu yatuma muvaho yakunze ntamuzi kandi iciza nkoze aho mbimenye ndi mwene data uri kwa ba president
nukuri twabonye ibugande umuntu imana yakije kanseri ari uko abantu babyinye gusaba karamya bivuye kundiba ayo makuru abantu babaye ibugande timwoshira amaboko ngo mubihamye ko mwabibonye aba bose barabibonye kandi twamaganira ipepo rya za kanseri ntabwo ari bisanzwe kuko ni gute umuntu wese azasaza ngo ni kanseri uwo bapimye ari muzima yazagenda ngo niyo na mapepo tubwire imana ngo eyuka mu izina rya Yesu abantu bawe bagira amahoro reka perezida atambuke hano dusubire mu gisirimba ngo dusubire mu gasirimba gatoya kandi mwihangane warushe yike hasi imana irakubona aho uri irabona perezida atubwiye ijambo ryiza nakunze nusengera umuntu ubivuye ku mutima umukunze nkuko ukunze umwana wawe kurya nta kabuza imana iraryigaho irabikora ititaye ku bindi bidukikije ngaho ducurangire haleluya Yo haleluya Yesu. Reka dusengera abarwayi. Mukiza w'imitima we. Twizera Imana y'umwijuru ibakiza. Kandi nimba hari undi nawe uzi urwayi muhagurukire. Tumusengere nawe.
koko kw'Imana kumusango hari kizamo kizawe data uri Imana kizamo kizawe gera muri North Carolina ukora ukuta nokukumenya gera kubinyita birwa ikiganza cawe ko kiza kigera Awurwaye uri indwara n'izina ginda Urugingo bwafashe Sitimbaraga Abarwaye ubwoba Kungwara zo Barwaye gushikamo Ubikiza Abarwaye amaguru n'imigongo Tushaka cyose Imitwe dakira Nutege kabiraba Ubwoba bw'ubusima Umeka barakira Ubwoba bw'urupfu Nubareba barakira Imisanga imitwe Imbaraga z'agakiza Kiza mu izina rya Yesu Abantu bawe baba basima. Abantu bawe baba basima. Uzima ni mugendagende mu mibiri y'abantu. Ugende kama sima. Abantu bawe basima bashimima. Abari aha n'abari mu masu. Abari mu mastete n'abari mu bihugu. Kiza Yesu. Baragasi kiza baragasa suye. Nubundu rakiza nubundu zuzura. Mwere tubwiye ngo tubasenga. Abari mu bitaroza. Abari muri mbenga barwaye za kanse. Habe no kuzura warabiduwa. Gera aha tukize ukore operation. Turagusaza ngo abantu nawe basima. Tizombaraga Yesu Kristo. Nuko tegese kwindwara n'uburi bwe byeyo. Barane zola gere ba. Tutegese kwindwara ishiraho ku bwizina rya Yesu. Ngami manu ko yumva gatarazano. Turagushimira ko agiye kumva ukundi kuntu kuzima. Aryama gasinzira akumva ko gukora kw'Imana kwageze ku buzima bwiwe ma. Witeguye amashimwe ariko cyane witegura amashimwe witegure gukiza witegura amashimwe ejo bazadukane kugushima bumva ku ishari kigoye nk'umusozi cyakuweho mana ukazana umunezero mu mibiri mu mitima no mu bitekerezo sandi kubwoba buhunze wabwoba we hunga hunga mu izina rya Yesu za pressure zitekane za diabete zitekane za kanseri zitekane n'izindi zabuze mu bitaro nazo nizishire ku bwizina rya Yesu data turakoze ariko bikoze ku bwizina rya Kristo Yesu umwami amen amen reka bishop wari kicifuza afite